ibyo ndabyumva none kubera kimwe hari aho handitse ngo ntugasambane kandi tukatubonye yuko ese gusambana n'iki kurongora n'iki dusobanura ngo nanjye kugira ngo mbashe gusobanukirwa neza ese nzarongorane nzasambane nyine ni ibintu ngiye nshaka kumenya urakoze cyane neza iki nico cyitwa deba yafite igisubizo aha ngaha ndaje mbaza mbisubirize rimwe hari umuntu nigeze kubaza akoresheje nyine yarakoresheje amagambo abiri arambwira ngo hasambana inyamaswa ariko kurongora harongorwa abantu ndagira ko nagusobanurire neza urakoze cyane iyi deba irimo ibibazo byinshi kandi bikomeye no kuvuga ngo Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo byose turabyemerera ngo ariko si byose bitugirira umumaro iyo kubaka urugo rushingiye kuri iyo ayo mashyiga atatu ayo mashyiga nayahe rero so ishyiga rya mbere urugo ndemera yuko umuntu aturuka iwawe ufite buri kimwe ushobora guturuka iwacu dukize dufite imodoka dufite ibintu byose bishoboka ibiryo ndyama heza n'ibyo nshaka ese niki kiba kimwe mu rugo urumva ko ahubwo ikimwe mu rugo nicyo nabuze nyine ntafite mu rugo icyo nakwaka mama yes icyo nakwaka mama icyo nakwaka papa nicyo panje kureba kugira ngo nanjye mwandagire mu kirenge ababyeyi banje bakandagiye nanjye ngire uwo nubaka ntegurire ejo hazaza mbese wambwira ute ukansobanurira ute uburyo ki atari cyo cyaba cyubatse urugo mu mugabo nakagufwa ko mu magufwa yawe nakara ko mu mara yawe rero no kuvuga ngo muri makeya ntavuze ibintu byinshi na babandi bari gutinya kubera ibyo babonesha amaso ntabwo bagomba kubitinya ahubwo bagomba kwinjira muri urwo rugamba ariko bakamenya ngo umugabo ni iki umenye ngo wakuwe mu mugabo kandi n'umugabo nawe agomba kumenya ngo umugore wanjye yavuye muri nge habaho kubahana rero no guhana agaciro nibwo ibintu bizagenda neza ibyo byose bakabitwikiriza kugira gute gusenga amasengesho iyo urugo rumaze kubura amasengesho satani abona hamenera nimba ngo korotire y'urugo cyangwa se korotire y'umugabo n'umugore n'amasengesho mu gusenga rero harimo byose ndizera ko nshubije neza birasobanutse Imana ibahereza umugisha urakoze cyane Pastor Abeli dukomeje Pastor Janvier nta yindi nyunganizi wakongeraho iki ibyo Pastor Abeli yari kuvuga ntabwo nibuka topic ntabwo nyibuka ikibazo arubajije twongeye kubasuhuza abadukurikiranye kuri Kizabonwa TV uyu munsi rero muri gahunda ya Kizabonwa TV tuzanye gahunda nshyashya mutari mumenyereye cyane mwe mumenyereye ko hakunda gucaho ibiganiro byigisha ibihugura abantu gusa ngira ngo muri kubibona ko twakiriye abatumirwa batandukanye bagera kuri batatu kuri kamera hari abantu bane ariko mwe mumenyereye Pastor Janvier ariko uyu munsi kumwe n'abandi bamugaragiye batatu abakobwa babiri n'umu bishop umwe dutangira ikiganiro cyacu reka duhere ibumoso bwa kamera ku nkumi ihari itangire ibibwira then dukomeza n'abandi bose babiyibutsa kuko bamwe murabazi abo mutazi bakomeza babibwira nta kibazo. Yes murakoze nitwa Miriam Cecile nkaba ngiye kubana namwe muri iki kiganiro murakoze. nanjye ni Pastor Janvier murakoze ndabashoje. nanjye nitwa Mutesi Linda abatugiye kubana muri iki kiganiro murakoze cyane. abakunzi ba Kizabonwa TV turabashuhuje mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu ni Reverend Pastor Buhungu Abeli nanjye tugiye kubana muri iki kiganiro Imana iduhana umugisha murakoze. nanjye uyoboye ikiganiro ni Bayisenge Paterne cyangwa mu kimwe akanikine mu Patosi tubanje kubashimira kandi rwose tunabasaba ko mukomeza kwirinda coronavirus kubera ko ni icyorezo kiri guhitana abantu cyane hano ku isi. Abari kutureba kuri Kizabonwa TV bari guhita batekereza ati nihe topic tugiye kuganira. Urubyiruko ni ibihe ibibazo rwibaza mu buzima bwa buri munsi. Ese ni ibihe bisubizo rukeneye kugira ngo rutere imbere rube nk'abandi bagore bafite abagabo. Muri make bazubake ingo zikomeye zifashe. Reka duhere kuri Pastor Janvier. Pastor Janvier, niki ubona ku rubyiruko rwaba rwitwara gute yaba ari kuva ku myaka imwe kugera kuri ingahe? Okay, ntago mfite ubumenyi bwinshi ku by'imyaka babarira mu rubyiruko
ngira ngo bagezaga kuri 35 aho mbiherukira ariko ngira ngo bashobora kuba barongereye gusa kimwe cyo urubyiruko n'umuntu ugifite imbaraga Bibiliya ivuga umuntu ugifite imbaraga ugifite amaboko ugifite ingufu niwe witwa urubyiruko iyo tuvuze urubyiruko ntago tuba tuvuze in fact ntago tuba tuvuze abasore n'inkumi gusa ahubwo tuba tuvuze abantu bagifite imbaraga zishobora kubashuka cyangwa se zikabashora cyangwa se zikabashyira zikabayobora ahantu runaka so rero imyaka umuntu ashobora kuba afite imyaka 40 ariko akifite amaraso agifite imbaraga agifite ashobora kuba hari ibyo yarwana nabyo bisaba ingufu so rero ni ibyo ngibyo wenda sinzi uburyo uri kutubazamo umbajijemo niba ari uburyo bw'urubyiruko rw'abasore n'inkumi aho narwo ni ikiciro wenda ari nacyo ushobora kuba hari ari cyo kuvugaho abasore n'inkumi n'abantu batari bashaka urakoze cyane Pastor Abeli kuri side yawe ucyumva urubyiruko cyangwa ukumva ngo inkumi cyangwa abasore n'inkumi wumva ko arimo kuva ku myaka imwe kugera kuri ingahe murakoze cyane mbo abasore n'inkumi cyangwa se urubyiruko nge numva ko ubwa mbere nashingira ku myaka leta y'u Rwanda yemeza ko abasore n'inkumi bashobora kuba bashaka cyangwa se bashakana ubwo ndahera ku myaka 21 kuko iyo myaka rwose abasore n'inkumi bemerewe kuba bajya mu rukiko rukabasezeranya ndumva ari ibyo ngibyo urakoze cyane ku gitekerezo uduhaye ariko reka dutangire ikiganiro cyacu neza no kirambuye ndabaza Pastor Janvier nkabaza na Bishop Abeli ni yihe mpamvu muri kino kinyejana tugezemo icyitwa urubyiruko ikintu cyo gushaka ari ikintu kitakibabangukira cyane mu bitekerezo byabo ese biterwa n'iki ese ni ubushobozi bwabaye bukeya ukabona umuntu ari kugenda arambira iwabo ese mubona biterwa n'iki ese mumaze gutanga izo facts zerekana ikibitera mubona byarugwanwa gute mubona byatsindwa gute kugira ngo byongere abantu babeho neza bashaka murakoze cyane icyo ngicyo reka ngisubize wowe unkurikiye aho uri hose ku isi mu Rwanda Burundi Congo Tanzania Kenya Uganda Malawi Mozambique na Zambia n'abadiaspora bose ndakeka ibyo bice byose mvuze habaho urubyiruko rugizwe n'abasore n'inkumi ku by'ukuri muri kino gihe impamvu nyamukuru ituma abantu benshi bibagora kugira ngo babe bashaka hari ukuntu navuga ko ni igihe cy'imperuka turi mu minsi ya nyuma aho Satani arimo gukora cyane yihuse kandi arimo kurwanya cyane iki kintu cyerekeranye n'abubaka ingo cyangwa se abantu bashakanye Imana ishimwe cyane ni ukuvuga ngo muri kino gihe abantu benshi usanga ubwa mbere na mbere habuze kubahana ni ukuvuga ngo umugabo ntamenya agaciro k'umugore n'umugore ugasanga atamenya agaciro k'umugabo rero ibyo iyo nk'urubyiruko cyangwa se abasore n'inkumi babonye ingo zisenyuka buri munsi bituma bagira amakenga menshi bigatuma batinya bitewe n'ibyo bagenda babonesha amaso ariko ku by'ukuri ikintu nababwira ni uko bagomba gusenga cyane umuntu akagomba gusenga imbere y'uko ashaka akabanza akabisengera kuko gusenga harimo imbaraga z'amasengesho ni ikintu kidasanzwe ni ukuvuga ngo gusenga Bibiliya ijambo ry'Imana rimbwira ko gusenga ni intwaro y'umukirisitu icyo ni cya mbere icya kabiri gusenga gukingura ijuru icya gatatu gusenga gukuraho imisozi gusenya imisozi ni ukuvuga ngo gusenga harimo byose gusenga rero gushobora kwirukana Satani gusenga gukwirukana imbaraga zose za zindi zirwanya ba bantu bagiye gushakana ni ukuvuga ngo gusenga gushobora kurwanya ya myuka itera ingo cyangwa se isenya ingo
ndumva byumvikana. Imana ihabwa icyubahiro cyane rero ko tugize iki kiganiro kuko abenshi ndumva icyo kibazo bagifite. Imana ihabwa icyubahiro. Nizera ko wewe udukurikiye uri buze gufashwa cyane muri iki kiganiro, aho utaza gusobanukirwa turaza kuguha nimero kugira ngo muzakomeze kutubaza kuri ibi bihe. Tugeze mu bihe bitoroshe, ariko kandi nkagushishikariza wewe uri muri ibyo bihe cyangwa se muri ibyo bigero byo gushaka, ubanze usobanukirwe ikintu ugiye kwinjiramo icyo ari cyo. Ni ishuri rikomeye cyane. Ni ukuvuga Bibiliya ijambo ry'Imana rimbwira ngo rimbwira ngo umugore ntabwo yaremwe ariko umugabo yararemwe. Ni ukuvuga kandi ngo umugabo, Imana ihabwa icyubahiro cyane, ntabwo ndi bufobye n'abagore nabo ndaza kubagaruka, ariko ubanza usobanukirwe ngo Imana mu kurema umuntu yitwa umugabo. Ni ukuvuga ngo inama yarateranye higwa umushinga, tureme umuntu, mbega yamera gute, mbega turamurema gute. Banzura umwanzuro uvuga ngo tureme umuntu ase natwe, ndavuga Imana. Umugabo rero yaremwe mu ishusho y'Imana. Hanyuma tubona Bibiliya itubwira ngo imaze kurema umugabo ibona ko adakwiriye kwibana wenyine. Aho nshishikariza n'abavuga ngo ntituzashaka kubera ibyo babonesha amaso, abo nabo ndababwira ngo no, baribesha, kuko Bibiliya ijambo ry'Imana rivuga ngo si byiza ko umuntu yibana wenyine. Imaze kubona ko uwo mugabo atazibana wenyine muri Edeni, Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo isinziriza uwo mugabo ubuticura, ngo imukuramwo urubavu rumwe mu cyimbo cyarwo ihomeka inyama, irarujana irukuramwo umugore, iramumuzanira. Ibisigaye ntabwo mbizi, niba hariho urukiko icyo gihe ikabajyana mu rukiko, ibyo ntabwo muri buze kubimbaza. Ariko icyo tubona Bibiliya itubwira, iratubwira ngo yagiye iruvanamwo umugore, iramumuzanira. Umugabo yashidutse abona umugore, Imana iramubwira ati uyu ni umugore wawe, azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Ni akagufwa ko mu magufwa yawe, ni akara ko mu mara yawe. Rero ni ukuvuga ngo muri makeya ntavuze ibintu byinshi, na babandi bari gutinya kubera ibyo babonesha amaso ntabwo bagomba kubitinya, ahubwo bagomba kwinjira muri urwo rugamba, ariko bakamenya ngo umugabo ni iki. Umenye ngo wakuwe mu mugabo, kandi n'umugabo nawe agomba kumenya ngo umugore wanjye yavuye muri njye. Habaho kubahana rero no guhana agaciro, nibwo ibintu bizagenda neza. Ibyo byose bakabitwikiriza kugira gute? Gusenga, amasengesho. Iyo urugo rumaze kubura amasengesho, Satani abona hamenera. Nimba ngo korotire y'urugo cyangwa se korotire y'umugabo n'umugore na masengesho. Mu gusenga rero harimo byose. Ndizera ko nshubije neza, birasobanutse. Imana ibahereza umugisha. Urakoze cyane Pastor Abeli. Dukomeje Pastor Janvier, nta yindi nyunganizi wakongeraho? Iki Nibyo Pastor Abeli yarimo kuvuga. ntabwo ntibuka topic, ntabwo ngibuka ikibazo warubajije, mbisemo ibintu byinshi. Yego karagaciyemo cyane. Okay, reka noneho dukomeze, twari turi ku kintu gituma urubyiruko rudashaka. Pastor Abeli yarimo aragira abantu inama, ariko we yahereye kera uko byaje intandaro kugira ngo ingo zibeho. Numva akabazo nabaza, yavuze ati sinzi niba icyo gihe hari urukiko. Ese ibintu by'inkiko byavuye wenda by'urukiko n'uburyo bwo guprotectinga, kubera ko abantu bagiye bahinduranya. Ikibazo cyawe ubwo nahise nyumva, ariko nanone nk'icyo ngicyo ndashaka kugira ngo kibanze kuba clear ku bantu. Abantu bajya bambaza ibibazo bati ariko gusezerana ubundi byanditse muri Bibiliya, ariko ibyo kujya mu rukiko byo ntabwo bakunze kubibaza cyane, kubera ko bazi ko biba protecting. So iki kintu rero njya mfite ukuntu nishyura abantu, ariko nkawe kuko uri ufite inararibonye byinshi cyane, wantanze kwinjira muri ibi, ndagira ngo twumve uko ibintu biba bimeze muri Bibiliya. Hari abantu bihitiramo bikundanira agahita bagenda bakabirangiza. Reka mbanze ngushimire Pastor Janvier, urakoze cyane. Imana iguhe umugisha, na cyane ko ari mwebwe mwadutumiye kuri kamera za Kizabonwa TV. Bakunzi rero ba Kizabonwa TV, nkuko musanzwe mumenyereye ku bitangazamakuru bitandukanye, ni Reverend Pastor Buhungu Abeli. Iki kibazo ubagije ni cyiza cyane. No kuvuga ngo biremewe gusezerana, ariko kera muri icyo gihe ntabwo nari nakabaho, ariko ijambo ry'Imana
ni indorerwamo tureberamwo ibintu bya kera twebwe tutarabaho. Bibiliya ivuga iki? Bibiliya ijambo ry'Imana iravuga ngo kera, ni ukuvuga ngo amasezerano umukobwa n'umuhungu nibo bayihanira, hanyuma igitekerezo bakakigeza ku babyeyi, hanyuma yaba inama y'umuhungu n'umukobwa bwa mbere, hanyuma bwa kabiri ibitekerezo byabo bakabigeza ku babyeyi, hanyuma ababyeyi bakabyemeza. Ni ngo sinyatire y'ababyeyi nicyo cyari ikintu nyamukuru, kuko icyo gihe nta nkiko zari zihari. Ngira ngo murabizi ko ku by'ukuri Imana irema Adamu ntabwo yashizeho urukiko, ariko byose byari byugariye mu Mana, byari byugariye muri yo, ni ukuvuga ngo byari mu bitekerezo by'Imana. Ndagerageza gusobanura mu buryo bwumvikana, ariko kandi n'aba bakobwa nabo turimo dufasha kugira ngo babere urugero abandi. Ndavuga ko mushobora kuba mwabaserukiye kugira ngo mutange ibitekerezo abandi ni ukuvuga ngo babonereho bishoboka ko ibyo mwibaza n'abandi badukurikiye babyibaza. Rero hagati aho tubona ko yagiye igasinziriza uyu mugabo, igakuramo urubavu, hanyuma ikarukuramo umugore ikamumuzanira. Ntaho Bibiliya itugaragariza ko yagarutse igafata umugabo ikamujyana mu rukiko ikabasezeranya, ntabwo. Ariko kubera ko yari Imana, ni ngo igikozwe n'Imana nta mwana w'umuntu yagisubiramo. Ni ngo ijambo ivuze ni ntavuguruzwa, ivuze biraba, yategeka bigakomera. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Rero kera habaho amasezerano y'umuhungu n'umukobwa. Hanyuma nagira mbabwire ngo ikindi, nubwo tubona ngo amasezerano mu rukiko n'ahandi, nagira mbabwire ngo isezerano buriya nyamukuru Imana yemera nuko umuhungu cyangwa se umugabo arongora umugore. Bibiliya ijambo ry'Imana rimbwira iki? Rimbwira ngo umugabo narongora umugore bombi bazahinduke umubiri umwe. Nuko umugabo iyo amaze kurongora umugore ntabwo baba bakibaye babiri, baba bahindutse umubiri umwe. Mana ishimwe cyane. Hanyuma rero ni ukuvuga ngo iyo mumaze kuba umubiri umwe, Bwana Yesu asifiwe. Ni ukuvuga ngo niryo sezerano rikomeye. Mbere iyo ugerageje kureba nko muri ADPR ho, iyo bamenye ko umuhungu n'umukobwa bakoze icyo kintu bakiri muri fiançailles, ntabwo baba bakibasezeranyije, ntabwo babasezeranya. Kubera iki? Baba baramaze kwisezeranya. Nuko isezerano rya mbere ni uko umuhungu arongora umukobwa barabaca komsa, ni ukuvuga ngo bakabashyira inyuma y'itorero. Komsa nuko urumva baba babishoje. Nuko ngo babasezeranyije basezeranye kabiri. Nuko isezerano rya mbere ni amasezerano umukobwa n'umuhungu bihaniye. Igikurikiyeho, mbega umugore yitwa umugore kuko habaye. Kubera iki umukobwa atarabonana n'icitwa umuhungu atitwa umugore? Nkakunda kubivugaho ibi bintu cyane. Nuko iyo umukobwa cyangwa se inkumi icitwa inkumi ntabwo ibiraba umugore. Ni kubera iki? Nuko abatararongorwa. Iyo amaze kurongorwa nibwo yitwa umugore. Nuko cya kintu cyabaye, umuhungu iyo yaryamanye n'umukobwa, umukobwa ahinduka umugore. Asifiwe sana Yesu. Hanyuma ni ukuvuga ngo amaze guhinduka umugore, ubwo rero dushobora kuvuga ngo niba wowe unkurikiye uri umukobwa cyangwa se uri inkumi, ukaba uzi ko waryamanye n'umuhungu, uyu munsi twebwe turakubara nk'inkumi, turakubara nk'umukobwa, ariko Imana yirakubara nk'umugore kuko warangije kuba umugore. Nuko rero umukobwa aba umukobwa mu gihe atarigera abonana n'icitwa umuhungu. Ukaba uzi ko umaze kubona n'icitwa umuhungu, nubwo twebwe tutabimenya, ariko imbere y'Imana uri iki? Uri umugore, kuko umugore aba umugore kuko yabonanye n'umugabo. Imana ishimwe cyane. Urakoze cyane Pastor Abeli. Uratubwiye ngo iki gihe umwana w'umukobwa yakoze igikorwa cy'umubonano mpuzabitsina, kuba mureba physically babona ko akiri umwana w'umukobwa, ariko ku Mana bigaragara ko ari umugore. Ariko tugendeye muri rusange mu rubyiruko ruho ubu ngubu, ufashe umwana w'umukobwa akomaza nk'akabazo wenda kamatsiko kari prive ku buzima bwiwe, ati se wenda nk'urugero izina runaka wenda reka kurivuga, ati uri isugi, mu gisubizo kimubangukiye yumva rwose atewe ishema no kukivuga, iwacu ntibaroga. Ese ubu niyo mvugo yaravuye hehe? Kuki bumva ko bari proud yo kumva ko atavuga ko ari isugi? Kwitwa isugi yaba abangamuye cyane no kumva ko muri iyo myaka agejejemo yaba akitwa isugi. Abo kumva kuvuga ngo iwacu ntituroga byemeza ko wenda nawe mbese ari proud yo kwitwa umukobwa kubera ko yakoze igikorwa cy'ubusambanyi. Niki wababwira? Murakoze cyane. No kuvuga ngo ushobora no kumubaza icyo kibazo,
agatinya kuko avuga ati niba ari ku isoko n'urugero aracyakeneye kurambagizwa rero ashobora gutinya kubivugisha ukuri ko yabikoze ko ari umugore akemeza ko ari inkumi cyangwa se akiri isugi mu rwego rwo kugira ngo abantu batamenya ko icyo kintu agikora ariko ku by'ukuri benshi barabikora rero hariho ushobora kukubwiza ukuri akakubwira ati njyewe ntabwo nkiri isugi iwacu ntibaroga urumva icyo gihe yemeza ko yabikoze kandi nubwo yabikoze arakomeza kwitwa inkumi cyangwa se umukobwa ariko ku by'ukuri nkanje kwibanga nasobanukiwe iyo maze kumenya mu gihe unyaturi ukambwira ko wabikoze icyo gihe nje ntabwo naba nkikwita inkumi ntabwo waba ukiri isugi ntabwo waba ukitwa umukobwa ubu umaze kuba umugore nubwo wowe utarabyara kuko ikintu kigira umugore gituma yitwa umugore ni uko arongorwa n'umugabo rero muri kino gihe rero ntabwo byoroshye abantu benshi barirekura cyane ugasanga ntibirinda ndavuga na cyane cyane ku bakobwa kuko kera habaho amategeko aremereye ugasanga abafasha gutinya gukora icyo kintu icya mbere hariho amategeko avuga ngo umukobwa afashwe yakoze icyo kintu cyaba ari kizira baramuca mu muryango bamuha mbega tuvuge ngo bamuha kato niba yasangira n'abandi bamuha ku isahani ya wenyine kandi akarira hariya ntiyongera kwicara mu bandi kuko yaba yakoze ikizira mbega yabahumanye muri make ahandi naho bimenyekanye nk'iwacu mu kirundi cy'iwacu baravuga ngo hari ahantu iyo bimenyekanye ko icyo kintu wagikoze baguta ahantu bita ngo mu rusumanyenzi haba ari ahantu hari imanga ndende nta bintu by'imikino byari bihari iyo watwara igitwarire baguha ibihano biremereye cyane rero byatuma abantu batinya icyo kintu ntabwo cyakorwaga urakoze cyane pastor abiri ku nyunganizi uduhaye reka tugaruke ku nkumi dufite kuri kamera za Kizabonwa TV twari tukiri kuri topic ivuga ngo nihe mpamvu itera urubyiruko kuba rutakishishikarizwa cyane no kumva ko rwashinga urugo ahubwo bakumva bakura ubusambanyi gusa nta kindi ariko guvuga ngo bashyize nyambere kumva ko batigura bagashaka bakazabyara bakitwa mama runaka cyangwa undi umusore akitwa papa runaka ubona ari ikintu kiri kure cyane kuri bo Linda nihe mpamvu ituma abakobwa muri rusange impamvu igaragara ituma muri iyi minsi batagisha amadukiwe cyane no kumva ko bashaka byemewe n'amategeko ahubwo kumva ko bakora igikorwa cy'ubusambanyi gusa bakigaruka iwabo cyangwa bakabyarira iwabo nihe mpamvu biteranya mukuru Okay, urakoze cyane. Gerageza uzamurijwe cyane. Urakoze cyane. Bura ni ibintu bisigaye bikomeye cyane kubona abakobwa tutavuga ngo turajya gushaka. Sibyo? Wenda nk'urugero nshobora kuba mba mu gipangu kirimo abagore n'abagabo. Hari uburyo barara bafightinga barwana. Atanekeye se ngiwe ninjya gushaka bikazaba nk'uko runaka yashatse. Nkagitekerezaho. Mwumva nyine kirakomeye cyane cyangwa nkahita mvuga se ko n'ubundi ntacyo ndamira icyo nshaka naragikoze nk'uko uyu mu bishop yabivugaga icyo ushaka kivuge kivuge wenda icyo ngicyo ushaka niki abari kutura kuri Kizabonwa TV vuga ubu turi mu mwanya wo kuvuga tukavugisha ukuri ni icyo ushaka waragikoze ni icyo akenshi njyewe uko mbyumva nuko mbitekereza umukobwa iwabo hari icyo mama watamuha cya papa watamuha sibyo kurya yararyaga kuryama yararyamaga nta kintu kimwe yaburaga just nuko imibonano mpuzabitsina niba njye narabikoze uri kumva none nzumva ko nimbikenera hari abazagira ute hari abazabinkorera mwumva ko gushaka nta kintu babigize ute nta kintu babimbwiye ubundi ni izo ntuze ebyiri zishobora gutuma urubyiruko rutinya kuba rwashaka none se ukumva ko nimba wenda icyo gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina waragikoze ukumva ko unagikeneye wakongera ukagikora ukumva ko nta mbogamizi ubona ababyeyi bakubonaho nkawe kuko baba baragutayeho amafaranga menshi baba barakureze mu bushobozi baba bafite bukeya cyangwa bwinshi baba barayishatse uburyo bakuremamo wowe tuba tubona gutya ungana gutyo ariko bazi ko mu gihe runaka uzageraho nawe ukajya gushingwa urugo rwawe nawe ugatanga umusaruro kuri wo uzana abuzukuru bazana ababyeyi bawe ikintu uvuze ni ikibazo baje ni cyiza sibyo
ariko buri umubyeyi arakwigisha ntabwo aba azi abo ugendana nabo sibyo nta nubwo aba azi n'ibyo aho uba wagiye ibyo uba uri gukora umubyeyi ashaka kukwicaza kuvuga iki n'iki n'ikibi ntuzagikore kandi nyamara njye naragize ute naragikoze kuba umubyeyi yakubwira ngo nkeneye abuzukuru cyangwa nkeneye icyubahiro burya iyo umukobwa yashatse cyangwa umusore yashatse aba yatanze icyubahiro mu muryango nk'umukobwa iyo agendana n'inshuti mbi kamvuga uko nguko cyangwa urubyiruko rubi agendana n'imico yabo rero iyo mico imaze kumwarikamo reka mvuga cyangwa kugumamo aba ari cya kintu kigize ute gikomeye cyane kuba wamubwira ngo shaka agira ute abe yashaka rero umwana yo yararutse cyangwa urubyiruko rwararutse aronke nta cy'umubyeyi yamubwira ngo abashe kuba yakumva yanjye nuko byumva Miri Cecile reka nawe tukugarukeho ni iyihe mpamvu iri gutera urubyiruko cyane cyane no ko ikintu kimitswe imbere ni ikintu cyo guteza imbere social media cyangwa internet muri rusange ariko tubona kuri social media ikintu gituma abantu bakurikirana umuntu ni wa mukobwa wa postinze ifoto igaragaza imyanya y'ibanga ye ukabona umukobwa wambaye ibintu yikwije nta bakimureba ahubwo bari gushaka wa undi wambaye ibintu bikurura abantu ubwo nyine nawe uri kubyumva nihe mpamvu iri gutuma irari ririmo kuza ryimikwa mu bantu cyane ese nuko isi igeze ku musozo niki wabivugaho nka Miriam Cecile murakoze hari ukuntu turabizi nko urubyiruko wenda rwo muri iyi minsi ngewe ukuntu bifata nkaho ari nk'igihe tuba tugezemo nyine muri make hari niyo viziyo abantu bari kwibonaho muri iyi minsi nk'urugero hari ukuntu umuntu ahanga nk'indirimbo urabizi hari indirimbo zari za kera ngo za karahanyuze hari n'izo muri iyi minsi urabona uramutse uhanze indirimbo hari indirimbo zo muri iyi minsi ni ibishegu gusa bivuga ku magambo y'urukozasoni ku bintu by'urukozasoni icyo gihe impamvu bikunze gukurura abantu cyane ni uko ari byo baba bifuza bijyanye n'irari ryabo nyine ryo muri ino minsi impamvu rero barumbaje ati wenda ku cy'abakobwa se cyangwa abantu uwo ari wese ashobora kujya kuri social media akaba yapostinga nk'ifoto yambaye ubusa akaba ari byo abantu bakunda cyane njye ntekereza ko ni nk'igihe nyine bagezemo ni ikintu nyine kigezweho niko nabisobanura none se ni igihe abantu bagezemo none igihe nicyo gihindura abantu cyangwa abantu nibo bagomba kugira uko bitwara muri icyo gihe kuko igihe gihindura abantu nk'urugero nshobora kubyuka nkasanga hariho imbeho icyo gihe hariho imbeho ntabwo nshobora kugenda mu mbeho kandi numva iri kunyica ndaza gufata ikote nifubike ninsanga hariho izuba ndikura nyine njugunye imyenda hariya Justin nk'urugero icyukere kugira ngo kitaza kunyica nambaye Justin nyine njye ntekereza ko igihe hari icyo gishobora kuba cyahindura umuntu Pastor Janvier ntacyo wakongeraho urumva bari kuvuga mu buryo babona hano hanze ariko ntabwo ari bwo buryo bwari bukwiriye igihe kirahinduka ariko umuntu ntabwo yakabaye ahinduka aba nk'uko igihe kimutegeka ahubwo yakabaye ahinduka arushaho kuba mwiza asa na Kristo kuko aho tujya ntabwo aho tujya hadusaba kuba tugomba kuba turabejejwe rero aho wenda ntari najya muri ibyo ngibyo byo kwera hari ikibazo nyine abantu wabajije impamvu urubyiruko ubona rudashaka impamvu ya mbere mbona ni ubukene Satani yateje ubukene abuteza mu bana wenda mvuga nka hano kuri ubu butaka dutuye mbona ko yatejeje ikibazo nabonaga mbere umuntu yarazaga agasanga munsi y'urugo ibintu birahari agasanga ibintu birahari ariko uyu munsi wa none ntabwo ibintu bigihari muri rusange ubukene ni root cause cyangwa se impamvu ya mbere nyamukuru nabonye Satani yateje urubyiruko bigatuma urubyiruko uyu munsi wa none ugira 21 ntabwo ushobora gutekereza gushaka atari uko utagejeje igihe umubiri ugusaba kuba washaka ahubwo wareba hirya no hino ukabona ndamuzana muhereza iki urumva
icyo rero ni ikibazo. Icya kabiri gituma abantu batirukanyira gushaka, cya kabiri ni ukubera ko Satani yamaze kuroga imitima y'abantu benshi. Pastor Janvier barakoze cyane, ariko hari akantu ntarimo ndibazaho neza. Wari ukiri kuvuga ku mpamvu iri gutuma urubyiruko rudashaka, ariko tugeze no kuri kote y'abashakanye, ingo ziri gusenyuka. Ni iyihe mpamvu ingo ziri gusenyuka cyane? Turi kubyumva cyane ku maradiyo, ukumva umuntu bari kwigisha ibintu by'imibonano mpuzabitsina cyane, ngo byo gutera akabariro ni byinshi cyane batanga. Ese urugo ubundi nyarugo rwubakikwa ku bihe ukwanza rushingiye kuki mu bintu nka bitatu wenda? Ubundi abantu bagomba kumenya iyo kubaka urugo rushingiye kuri ayo mashyiga atatu. Ayo mashyiga ni ayahe rero? So ishyiga rya mbere, urugo ni umushinga w'Imana. Icyo ni cyo umuntu agomba kumenya. Ngomba gushaka uyu mukobwa kubera ko ngiye ku mushinga w'Imana. Imana yamanuye ijuru irizana hano ku isi. Imana ikora mu buryo iri mu butatu, Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Imana yazanye ubwami bwayo hano ku isi ibushinga muri famiye. Famiye igizwe n'umugabo n'umugore n'umwana. Urumva nabwo ni ubutatu. Ugomba kumenya rero mbere y'uko ujya gushaka, ukamenya ngo uyu ni umushinga w'Imana ugiyemo. Ugomba kuwubaha, ugomba kumenya ko ari ubwami bw'Imana ugiye kubaka. Icyo rero abantu barakimisinga. Barakimisinga cyane, niyo mpamvu bihutira gusenya cyangwa se ibintu bisenyuka, cyangwa umwanzi akabinjira kuko batazi. Bibiliya iravuga ngo abantu bagiye bapfuye basize kutamenya. Kutamenya n'ubujiji, kandi kutamenya birica. Icya kabiri, umuntu agomba kumenya urugo rwategekewe kugira ngo abantu bororoke bagwire. Kororoka, iyo tuvuze kororoka so kubyara 10 20, kororoka ni ukubyara ingabo z'Imana zije gukora akazi mu isi, zije kwagura umurimo w'Imana, zije kwagura ubwami bw'Imana. Abana tubyara, abana tuzabyara, ni umushinga ukomeye cyane. Bariya ni abasirikare badasanzwe mu bwami bw'Imana, bagomba kuza kurwana bakanesha Satani waje kurwanya abantu ku isi. Icya gatatu ni ukugira ngo abantu barindane ubusambanyi. Ni ukugira ngo umugenzi wawe akurinde iki? Ubusambanyi, cyangwa se ryarari ry'umubiri akurinde. Noneho rero abantu icyo nicyo bashyira imbere, gasanga nicyo bashyize imbere, ibindi ntibabyibuke. Ariko si byo. Imibonano mpuzabitsina iza ari intuza ishyiga rya gatatu, iza ku rwego rwa gatatu. Abantu rero ni nacyo bapfa cyane, bazi ko ariyo basic, bazi ko aricyo kintu cya mbere kijya imbere. Ariko imibonano ntabwo abantu bahora bafite inyota yabyo. Ariko pastor ngiye kinango nakubaza, ndemera yuko umuntu aturuka iwawe afite buri kimwe. Nshobora guturuka iwacu dukize, dufite imodoka, dufite ibintu byose bishoboka. Ibiryo ndyama heza n'ibyo nshaka. Ese niki kiba kimwe mu rugo? Urumva ko ahubwo ikimwe mu rugo nicyo nabuze nyine ntafite mu rugo. Icyo nakwaka mama, yes, icyo nakwaka mama, icyo nakwaka papa, nicyo banje kureba kugira ngo nanjye mwandagire mu kirenge ababyeyi banje bakandagiye, nanjye ngire uwo nubaka ntegurire ejo hazaza. Nese wambwira ute ukansobanurira ute uburyo ki atari cyo cyaba cyubatse urugo? Kandi uhise ushyiramo ibindi bintu bibiri. Hari ikishyizemo ati mbanje kugira ngo nanjye ngire uwo ntegurira. Urumva ko hahise hazamo iki? Mu kumutegurira, ariko biraba ngombwa yuko mbanza kugira icyo nkora kugira ngo banze. Ibyo ni ngombwa. Birabaho, ariko abantu bakunda gufata imibonano bakayigira priority, bakabigira ibintu mbese utamisinga, ibintu bihoraho, ibintu barabipfa abantu cyane. Ubundi mugiye gushakana, wenda Abera arabitubwira, sibyo? Mugishakana imibonano mwumva mbese koko ari iyo nyota, ariko simbizi niba bihoraho. Ntabwo bizi ko bihoraho. Ndashobora kubafasha ukidufasha icyo ngicyo gusobanukirwa neza. Iyi ni deba kugira ngo abantu badukurikiye babashe kujijuka, bave mu rujijo. No kuvuga ko abantu benshi bari gutinya gushaka kubera amakimbirane babona abera mu ngo, n'ibindi byinshi bagenda babona bibera mu isi. Ndashaka ubwa mbere na mbere turaza no kwifashisha imirongo ya Bibiliya.
ubwa mbere na mbere nk'uko mushiki wanjye yabivuze babanze abantu badukurikiye babanze basobanukirwe yavuze ngo n'ibihe tugezemo ni ukuvuga ngo ibihe nibyo bibasha kuguhindura kuko ibyo ugenda ubona n'aba batinya bari gutinya kubera ibyo babonesha amaso hanyuma kandi babanze bamenye ngo Yesu yabivuzeho yaravuze ngo mu bihe bya nyuma mu bihe by'imperuka hazabaho ibintu bikomeye cyane bitandukanye bizatangaza abantu bigatera ubwoba abantu hazabaho ibihe bigoye bitoroshe birusha bigoye kugira ngo umuntu abashe kubihagararamo umuntu abashe kubona uko abyitwaramo ibyo rero tumenye ngo nibyo bihe turimo Yesu yabivuze kubera iki nuko yari azi ko mu gihe cy'imperuka Satani azaba akora yihuta cyane mbega afite speed rero hagati aho nk'uko babivuze ati niba uyu munsi bya bindi navuze byagira kera byaraziruwe ababitinyaga uyu munsi ntibakibitinya noneho bituma rero nk'uko babivuze niba umukobwa abikora buri munsi muri iki gihe tugezemo mbega igishasha umuhungu azakuzanira ni iki icya mbere uhura n'abantu batandukanye bakaguha n'ibintu bitandukanye urya neza n'amafaranga ukayabona ukambara neza ntacyo ubuze ndagira ngo mbabwire nubwo ibihe biri guhindura abantu ndashaka mumenye iki kintu ntabwo bigomba kuduhindura ahubwo ni twebwe tugomba kubihindura kubera ko Bibiliya ijambo ry'Imana iyo usomye Matayo ibice 5 ugahera ku murongo w'13 haravuga ngo turi umunyu w'isi n'umuco w'isi kandi umunyu ushize uburyohe uba ari uwo kujugunywa mu muhanda ugakandagirwa n'abantu hagati aho rero abantu benshi muri kino gihe kubera ko bari guhindurwa n'ibihe bamaze gutakaza uburyohe bari gutakaza agaciro mbega reka tugerageze no kwifashisha imirongo iyo muri Bibiliya ntabwo ugomba guhora muri ibyo ngibyo ahubwo ugomba gushaka kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ntitubeho twenyene si byiza ko umuntu yibana wenyene no kuvuga iryo jambo rishaka kukubwira iki rigomba kukubwira ngo ni wibana wenyene urajya muri bya bindi bidahesha Imana icubahiro ni wibana wenyene urifuza hanyuma Bishop Yego batubwiye yuko tugomba kubyihangana uko byemeze kose tukasa nk'abahindura ibyo nk'abyo byaduhinduye ese turabigenza gute ni iki twe twakora rega twese dutuye mu isi kandi si byanze bikunze nta gukiranuka kwirimo nta kiza kirimo kandi byibuze n'abaduhagarariye babasha kutwigishije iryo jambo ry'Imana tugomba gukurikira ahubwo nibo dusanga bagerageza kubyica mu by'ukuri ibyo batwigisha ntabwo ari byo bakora none se nimba uri umubyeyi wanjye ukaba mbona uri pastor cyangwa umuvuga ubutumwa nkabona ugenda kwisambanira ucama inyuma urumva ngiye nzakuramica urakoze cyane nawe ni kubibona murakoze cyane Bibiliya igiye kuduha igisubizo ariko twibuka cyane ko ibi bihe turimo ni bihe birusha kandi bigoye kandi amaherezo bikagushira ahantu habi kuko Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo icyaha nasomye ijambo rirambwira ngo amazi y'amibano araryoha niko nabisomye muri Bibiliya y'ikirundi sinzi niba mu kinyarwanda twasanga havuga gute bivuze ngo Satani hari ukuntu yafashe ibitekerezo by'abantu ni ukuvuga ngo aza kukubesha akakwereka ibintu mbega bisayangana bisa n'ibyiza kandi atari byo ni ukuvuga ngo icyaha kiraryosha nibyo ariko ingaruka yacu niyo ngomba kugutinyisha ikindi ni ukuvuga ngo yego kubikora barabikora cyangwa se murabikora ariko ndashaka kuza kukwereka ingaruka yabyo ijambo ry'Imana rivuga iki reka turebe mu Bikorinto ba mbere ibice 7 turebe ku murongo wa 28 haravuga iki ibice 7 Abikorinto ba mbere umurongo ni wa 28 haravuze ngo icyakora warongora nta cyaha waba ukoze n'umwari yashingirwa nta cyaha yaba akoze ariko abameze batyo bazagira imibabaro mu mubiri Imana ishimwe cyane no kuvuga ngo kurongora warongora nta cyaha waba ukoze no kurongorwa warongorwa nta cyaha waba ukoze ariko hari ingaruka zizaza niba urongowe utagira umugabo uzatwara inda uyiheke wenyine
umugabo ashobora kuyihakana ntagire n'icyo agufasha, si imibabaro? Okay, niwarongorwa umugabo akagushira mu mago mwabisezeranye mubyemeranwaho, yewe no gusezerana mugasezerana, nabwo nyamibabaro ntizareka kuza. Uzabyara ubabaye, uzabyara urushe, hari ibyo uzakenera igutuma utazabona. Iyi mibabaro ntizareka kuza kubera iki? Turi mu isi. Ibyo ndabyumva. None kubera iki hari aho handitse ngo ntugasambane, kandi tukatubonye yuko ese gusambana n'iki, kurongora n'iki? Dusobanura ngo nanjye kugira mbashe gusobanukirwa neza, ese nzarongorane nzasambane, nyine ni ibintu ngiye nshaka kumenya. Urakoze cyane. Neza Iki nico cyitwa deba. Ndagira ngo ngufashe neza aho ngaho. Nukuvuga ngo byose birakorwa. Abasambana barasambana, n'abarongorwa mu buryo bwiza nabo bararongorwa. Yafite igisubizo aha ngaha. Ndaje mbaza mbisubiriza rimwe. Hari umuntu nigeze kubaza akoresheje nyine yarakoresheje amagambo abiri, arambwira ngo hasambana inyamaswa ariko kurongora harongorwa abantu. Ndagira ngo nagusobanurire neza. Urakoze cyane. Iyi deba irimo ibibazo byinshi kandi bikomeye. Nukuvuga ngo Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo byose turabyemerera, ngo ariko si byose bitugirira umumaro. Ndashaka rero ntukore ibintu bitagira umumaro, ndashaka ukore ibintu bigugirira umumaro. Nubwo uzagira imibabaro, ugatwara inda, ugahura n'ibibazo, ukabyara ubabaye urushe, ariko igihe wakoze ibintu bikugirira umumaro, wubatse mu buryo bwemewe bwiza, ntabwo umunaniro cyangwa uburuhe bungana. Hagati aho rero nagire nkubwire ngo si byiza ko wasambana, ahubwo byiza warongorwa. Iyo mvuze kurongorwa, urongorwa n'umuntu umwe, ariko iyo umuntu asambana n'abantu batandukanye. Hari ingaruka zo gusambana. Uyu munsi urasambanye n'umuzima, ejo uzasambana n'ufite ikibazo, usange uranduye sida. Nutandura sida uzandura izindi ndwara, kuko indwara zirahari kandi nyinshi. Ibyo nibitabaho uzabura ubugingo. Nukuvuga ngo ibyiza wahitamo umwe mukagirana amasezerano. Nagira nkubwire ngo iyo mugiranye amasezerano mukabana, icyo gihe biragufasha byinshi, bikurinda ryara riri gutera gusambana n'abatandukanye, bikakurinda na za ndwara wo kwandurira hirya no hino kubera ikintu umuntu umwe. Icyo gihe nakubwiye ngo aho kiraho yego. Uvuze ngo ibyiza ni ugufata umuntu umwe. Hari igihe usanga iyo ufite umuntu umwe, sibyo, ukavuga uyu niwe mugabo wanjye cyangwa uyu niwe mugore wanjye, dukana imibonano mpuzabitsina, sibyo, ariko sometimes igihe cyagera mwajya kwipimisha ugasanga umwe yaranduye, wowe ntiwanduye, ukata wibaza niba yaramurongoye ari umugore umwe yanduriye, ibyo byagenze gute? ikindi kintu utarava aho ngaho, twavuze yuko hari mu kuva ibice 20 nyine muri iyo mirongo yaho ngaho harimo ngo ntugasambane. Noneho aho ngaho uratubwiye ati ngo kurongorana nta kibazo, ngo mubikore mu buryo bwiza. Ese uburyo wenda kanumve ko ari ukuba washaka, wowe ntabwo dusore wenda kuba washaka, ahubwo watubwiye ngo ni mu buryo bwiza. Uratubwira ngo gusa iyo ubuhuye n'abantu benshi biba byitwa gusambana, ako wahura n'umuntu umwe cyangwa uyu muntu umwe uhoraho akaba ari umuntu wawe, ntabwo bwuma muri gusambana, bisobanuye ko ntacyo wabukoze. Noneho ni ikibazo ngende kukubaza, noneho kubera iki hari igihe abantu baba barambagizanya, sibyo, wenda bakagirwa muri icyo cyaha bakaba basambana, niko nge mbyita, bakajya bahora babikora. Icyo gihe kubera iki Imana ibagaya, cyangwa se bakajya abantu bakabatokesha ati mu izina rya Yesu uri umusambanyi w'umunyabyaha. Ibyo ndashaka kubinsobanura neza, nkuko wavuze ngo gusambana, ubusambanyi n'abantu benshi, ati kurongorana aba ari nk'umuntu. Uradusobanurira bakunzi ba Kizabonwa TV. Uyu munsi turi gusobanurira urubyiruko n'abandi bose badukurikiye, kugira ngo abantu bamenye mbega umuntu yakwitwara gute muri bino bihe, mbega Imana ibona umwana w'umuntu gute muri ibi bihe bya nyuma tugezemo. Ikibazo kiragira giti ni gute mbega nashobora gukomeza nisambanira, cyangwa se narongorwa? Mbega kurongorwa, abantu benshi kurongorwa no kurongora ntibari kumva ibyo ari byo, bo bumva ko kurongorwa no kurongorwa ariko biratandukanye. Ndabitandukanya gute? No kuvuga ngo iyo umuntu afite umugabo, ndavuga umugabo umwe, bimufasha kwirinda ibintu byinshi, bimufasha kujya hirya no hino, bimufasha kuryama batandukanye,
bigafasha umugabo kuryamana n'abagore batandukanye cyangwa se abakobwa batandukanye, bifite ibintu byinshi bigukingira cyangwa se bikurinda. Ni ukuvuga ko nukomeza iyi nzira yo kugenda ufatafata hirya no hino bizakuzanira ingaruka itari nziza cyane, kubera ko Bibiliya ivuga ngo icyaha ugitwara nk'uko umugore atwara inda, cyagera kuvuka kikabyara urupfu. Hanyuma rero ku kibazo mushiki wacu yabajije ngo none turabitandukanya gute nimfata umwe mbega tugakundana hanyuma tugakomeza kubikora, ntabwo ntegeka ngo urabikora mutarabana, kuko uko urushirizaho kumwiha cyane niko akomeza kuguhararuka cyane Satani, kandi akivangamwo hagati aho akamwereka ngo uyu nguyu umaze kumuhaga mwihorere ufata undi, cyangwa se akazabona ukuruta. Ariko iyo mwagiranye amasezerano, inyandiko akagusinyira nawe ukamusinyira, ubwo ndavuga mu rukiko kuko ari byo bihe tugezemo, mwavuze ko tugendana n'ibihe. Ibihe byaraje, habaho inkiko n'amategeko ya leta, muragenda mu rukiko akagusinyira nawe ukamusinyira. Icyo gihe ari amategeko ni nka korotire, ni nka korotire igukingira wewe n'uburinzi. Mbega bizamugora uburyo akureka agafata uwundi, bizamugora uburyo ashobora kugenda mu bantu batandukanye kubera iki mwagiranye igihango. Hagati aho rero icyo gihe no kuvuga ndumva ngo nibwo buryo bwiza buzagufasha n'Imana kandi ikakubona neza. Niyo mpamvu navuga ngo byose turabyemererwa, ariko si byose bitugirira umumaro. Twifashishije ijambo riboneka mu Bikorinto nanone ba mbere ibice ni 6, ibice 6 dushobora kwifashisha umurongo wa 9. Umurongo wa 9 uravuga ngo nimuzi yuko abakiranirwa batazararwa ubwami bw'Imana. Ntimwishushanye abahehesi cyangwa abasenga ibishushanyo cyangwa abasambanyi cyangwa cyangwa se ibitindwa cyangwa abagabo bendana cyangwa abajura cyangwa abifuza cyangwa abasinzi cyangwa abatukana cyangwa abanyazi, bene abo ntibazararwa ubwami bw'Imana. Twimuke tujye ku murongo w'12. Byose turabyemererwa, nyamara ibitugirira akamaro si byose. Byose ndabyemererwa, ariko sinzategekwa n'ikintu cyose. Ibyo kurya ni iby'inda, n'inda nayo ni y'ibyo kurya, nyamara Imana izabitsembaho byombi. Nuko rero umubiri si uwo gusambana, ahubwo ni uw'umwami, kandi umwami nawe ni uw'umubiri. 14. Kandi ubwo Imana yazuye umwami Yesu, natwe izatuzurisha imbaraga zayo. Ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero za Kristo? Mbese noneho ntore ingingo za Kristo, natora ingingo za Kristo nkazihindura ingingo za maraya? Ntibikabeho. Ntimuzi yuko uwifatanya na maraya aba abaye umubiri umwe nawe? Hagarutse cya kindi navuga, ni ukuvuga ngo iyo uryamanye n'umuntu ubaye umubiri umwe nawe. Ngo kuko Imana yavuze iti bombi bazaba umubiri umwe. Ariko uwifatanya n'umwami Yesu aba abaye umubiri umwe nawe. Muzibukire gusambana. Ibindi byaha byose umuntu akora bikorerwa inyuma y'umubiri, ariko usambana aba akoze icyaha cyo mu mubiri we. Mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu,
ni muri abanyu ngo mwigenge kuko mwaguzwe igiciro, nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Yesu nashimwe cyane. Wewe unkurikiye kuri kamera za Kizabonwa TV, ni iri jambo ry'Imana. Turabonye ko imibiri yacu ni urusengero Imana ibamo, ni urusengero umwuka wera akoreramo. Ngo ntabwo rero nafata urusengero ngo ngwanduze, ndufate uko nishakiye ngwangize, ahubwo Bibiliya ivuze iki? Ivuze ngo bireke, kuko gusambana ari bibi cyane. Ngo gusambana ni ukugenda ufata hirya no hino ukajya mu bantu batandukanye. Fata uwawe umusinyishe, agusinyire nawe umusinyire, mugirane igihango, muvugane tuti ubaye uwanjye nanjye mbaye wawe. Imana iraza igateraho kashi ikavuga ngo abantu hari icyo basezeranye. Noneho hazabaho icyaha gute mu gihe icyo wiyemeje utagisohoje? Bibiliya iravuga iki? Ijambo ry'Imana rirambwira ngo umugabo natafata neza umugore ngo amuhe ibyo akwiriye, hanyuma umugore akagenda agasambana, ni ukuvuga ngo azaba nuko ngo icyaha kizandikwa ku mugabo kuko yamusambanishije. Nuko ngo niwe yamutumye kubera ko byangombwa umugabo ntiyabizanye. Ikindi cyanditswe haraho gishyirira cyane rwose, bibaye ngombwa turagishaka. Hanyuma n'umugore nawe nataha ibikwiye umugabo ngo amenye agaciro k'umugabo, mu gihe ndagarutse kuri cya kindi wavuze kiba cyagukuye iwanyu, nutacyubahiriza mu gihe agukeneye, ntuvuge ukazana izindi nzitwazo, mbega ntubyemere ku mwanya wose agukenereye, icyo gihe akagenda ahandi. Icyaha kizandikwa ku mugore kuko ari wowe wasambanishije umugabo, wamwimye ibyo akeneye ntiwabyubahirije, agiye kubishaka ahandi. Icyaha kizandikwa ku mugore kuko ari we yamusambanishije. Rero ijambo ry'Imana ritubwiye ngo imibiri yacu ni insengero. Aho ngaho Bishop, ese uwa wundi wasambanye bitewe na wundi icyaha cyo imbere y'Imana ntazakibarwaho? Muri icyo gihe Bibiliya, ijambo ry'Imana, ndumva ibi bintu narabisomye muri Bibiliya, kandi abadukurikiye harimo benshi basomye cyane ndabizi. Iki ni cyanditswe kiba muri Bibiliya, nubwo ndakigezeho ntagishatse kugira ngo nkigaragaze, ariko muri Bibiliya birimo kuko narabisomye. Umugabo ahe ibikwiye umugore we, n'umugore abigenza atyo ku mugabo. Nataha ibikwiye umugabo we akajya gusambana kubera ko hari ibyo atamukoreye, icyaha kizabarwa ku mugore kuko yasambanishije umugabo we. N'impamvu ziturutse ku mugabo, icyaha kizabarwa ku mugabo kuko ari we yateje ubusambanyi umugore we. Sasa bisaba ko twubahana, umugore akamenya agaciro umugabo afite, akamuha ibikwiriye, n'umugabo akamenya agaciro umugore afite kandi akamuha ibikwiriye. Imana ishimwe cyane. Hagati aho rero Pastor Abeli, tukiri aho ngaho, ubu iyo ngingo sishobora gutuma bamwe ibabera iturufu ryo kugira ngo bace abo bashakanye nabo inyuma. Wenda tuvuge nk'umugabo akaba yafata umugore we akamuhohotera mu buryo runaka, akamwima iby'ibanze mu rugo nk'inshingano ze, kugira ngo namurakaza akaba wenda yamusaba icyo gikorwa cy'uko babonana mu buriri, umugore araba nta bushake amufiteho. Naba nta bushake mufiteho, umugabo arahita bati okay, ko mu birasi byanditseho gutya na gutya, reka nigire kundi ubwo birabarwa kuri wowe. Isobanura neza kugira ngo umuntu abyumve neza, bitaba byamubera iturufu yo kwitwaza icyo kintu kugira ngo ajye kusambana ku ruhande. Murakoze cyane, Imana ibahereze umugisha. Niyo mpamvu leta ishiraho amategeko kugira ngo uyarenze ahanwe. Ibi no kuvuga ngo ibihano biba bitegekanyijwe ku muntu yarenze amategeko. Imana, Bibiliya irambwira ngo niyo mu cyarubanza dufite, kuko twese ngo tuzanyura imbere y'intebe y'imanza. Hagati aho rero icyo nukitwaza, no kuvuga ngo hari amategeko ategekanyijwe azagufata. Bibiliya, ijambo ry'Imana rivuga iki? Riravuga ngo incabiti yose igenekererejwe ku bitsina by'ibiti. Wewe ni witwaje ico, Bibiliya yavuze ngo uru rusengero. Nubwo icyo gihe ushobora kubikora icyaha kikabarwa ku mugabo, cyangwa umugabo yagikora kikabarwa ku mugore bitewe nuko bafatanye, ariko Bibiliya iravuze ngo umubiri wawe ni urusengero. Niyo umugabo yakurenganya, ugomba kwihangana ukoresheje ijambo rivuga ngo umubiri wanje ni urusengero Imana ibamo.
ni urusengero rw'umwuka wera. Ntabwo ugomba kujya kubikora ngo nuko atagukoreye bya bindi byose wifuza. Ugomba kwihangana kuko Imana nayo nikizaguhembera kwihangana kugeza kwiherezo. Hahirwa uwihanganira. Bibiliya ihita igaruka ikavuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza byose, ngo kuko namara kurama cyangwa se kwemera azambikwa ikamba ry'ubugingo. Kandi Bibiliya ikongera ikagaruka ikavuga ngo wumire ku cyo ufite. Icyo ufite ni ikihe rero? Umuntu yarura icyo yatetse. Niba muri wowe harimo ubusambanyi, uzasambana ibihano bigufate. Ariko nta muntu ashobora kwarura icyo atatetse. Nango niba mwisafuriya watetse amashaza, urarura amashaza. Haribwo wateka amashaza ngo warure ibishimbo se. Haribwo wateka inyama ngo warure intoryi. Nibikunda. Umuntu atanga icyo afite. Mbega ufite iki muri wewe? Niba hari icyo ufite, wumire ku cyo ufite, hatagira uwo gutwara ikamba ryawe. Pastor Janvier. Reka mubaze akabazo gatoya. Yego. Muri ino minsi hari kuboneka ibintu by'amadivorce. Kandi mwavuze ko habanza kujya mu rukiko, buriya ngo bibaye byiza ukanyura no mu rusengero. Kandi tubona ko abantu benshi bashatse banyuze imbere y'urusengero mukabasezeranya. Ese ayo madivorce aba gute? Ni iki kibitera kugira ngo batange divorce? Ese baba batarigishijwe, umusore atarigishijwe cyangwa umukobwa wenda nka pastor cyangwa bishop abashe kuba yabatoza mbere kugira ngo bahure? Ese ni iki kibitera kugira ngo izo divorce zibe kandi banyuze imbere y'Imana bakabyemeranya? Biterwa n'iki? Urakoze cyane. Nari guha Pastor Janvier kugira ngo asubize iki kibazo, ariko wenda araza kunyunganira. Ngiye kuguha igisubizo kandi kiri clair. Nuko kuvuga ngo impamvu divorce zibaho nuko isi yamanukiwe n'umurwanizi ari we Satani. Ijambo ry'Imana rimbwira ngo uwuzana ibibazo cyangwa se ibitsitaza azabona ishano. Uwo nawe ni Satani, niwe se w'ibibi byose. Nuko kuvuga ngo ajeje kurwanya isi n'abantu b'Imana n'umugambi w'Imana ku isi. Umuntu wa mbere Imana yaremye, urabizi ko yabonye ko umugabo itazamushobora kubera ko umugabo afite imbaraga. Mwibuke ko ijambo ry'Imana ritubwira ngo umugore ni ikinyantege nkeya. Ihengera umugabo agiye gutembera cyangwa se avuye mu rugo, Satani nayo yihita yinjira ati mbega urabizi gutya na gutya rega Imana yarababeshe. Nuvuga ngo Satani niwe nkozi y'ikibi izana ibibi mu bantu. No kuvuga ngo iyo amaze gutera urugo, akenshi tubona ko ikunda gufata cyane urugo yinjiriye mu mugore. Ariko hagati aho niyo mpamvu izo divorce zibaho. Kubera iki? Kubera ko Satani ajejwe kurwanya abantu Imana yaremye. Murabizi ko byatangiye, no kuvuga ngo urugo rwatangiye gusenyukira hehe? Muri Eden. Ibyo rero ntabwo bizavaho, nta nubwo bizabura. Ibitsitaza ntibizareka kuza kugeza ibyaha n'urupfu bitsinzwe na Yesu. Niyo mpamvu habayeho amaraso y'umwana w'intama w'Imana yoza ibicumuro abantu bakoze. Tubona neza ngo yego hari ibyaha bitababarira. Nk'ubu tubajije umunyamakuru wacu na Pastor Janvier, mwashobora kumfasha nubwo ndacari ku kibazo yabajije sindagisoza, mwashobora kumbwira mbega ibyaha bitababarirwa ni bingahe mwese? Ni icyaha kimwe nicyo nzi cyo gutuka umwuka wera. Nicyo Bibiliya ivuga. Reka tubaze umunyamakuru wacu. Mwese ngiye kubaza ico kibazo, hanyuma nk'umushumba ubwo ndatanga amanota. Nawe ni kubyumva umunyamakuru wacu? Icyo kibazo rwose niko kuri gutuka mwuka wera n'icyo cyaha kitabarirwa. Cyonyine. Wumva ko ari kimwe cyonyine? Ni kimwe cyonyine. Urakoze cyane. Nawe ni kubyumva? Yes, nanjye niko mbyumva bitewe nuko nigishijwe. Nagiye nigishwa yuko gutuka umwuka wera ari icyaha kitababarira. Nawe ni kubyumva? Mwese muzi ko ari icyaha kimwe cyonyine kitababarira. Njyewe ngiye kubemeza ko ari bibiri. Ni ukuvuga ko ntabwo ari kimwe, ni bibiri. Yego Bibiliya iremeza ko icyaha kitababarirwa ari gutuka umwuka wera, ariko ngiye kukwereka ikindi cyaha kitababarirwa nawe wanditse ku Mana yacu. Ntabwo ndinda no kujya gusoma, urasanga icyo nkubwira ari ukuri. Mbega Yuda yigeze ababarirwa? Hariko yigeze ababarirwa? Impamvu atabarewe nuko atasabye imbabazi ngo yicuze ibyaha. None yaratutse umwuka wera? Ni kuri yariyahuye. Kuri icyaha kitababarirwa kigira kabiri no kwiyahura. Umuntu apfuye yiyahuye, uwo nguwo ntababarirwa. Murabyemeye ko ari ibyaha bibiri? Aho ngaho harimo confusion.
nyine hora dusobanura bitwumvishe Uradusobanura. ni neza ukuvuga ngo Yes. mu by'ukuri gutuka umwuka wera nicyo kintu kigomba gusobanurwa. Gutuka umwuka wera ni iki ahubwo? ibyo nta muntu atabizi gutuka umwuka wera. Tunabwira abadukurikiye bose ku isi, gutuka umwuka wera ni ikibazo cyiza ubagije cyane, kuko abantu benshi bumva ngo gutuka umwuka wera ariko ntibazi gutuka umwuka wera ni iki. Iyo twebwe twahamagawe n'Imana, Imana ikadushyiraho kugira ngo tuyivugire cyangwa se tuyikorere, ni ukuvuga ngo nkaza nkavuga ubuhanuzi by'Imana yantumye, uwavuga ngo uri aragapfa adahanuye, wenda kubera kunzi ko twasangiye ibyago n'amakuba, twasangiye ibijumba n'ibishimbo, nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga ngo baratwitiranya, baradupinga, baradusuzugura kubera ko babona imvura igwa mu mirima ya twese, ikeza imirima yacu twese, tugasangira ibijumba n'ibishimbo, tugasangira ibyago n'amakuba, bumva ko dusa turi bamwe. Ariko Bibiliya irambwira ngo hari igihe bizasobanuka byose, habeho itandukanyirizo. Rero ni ukuvuga ngo icyo gihe wewe upinze ibyo umwuka wera yambwiye kuvuga, icyo gihe ututse umwuka wera. Hari n'ikindi, buriya niyo uvuze ngo Imana iravuze kandi nta kivuze, icyo gihe ubesheye umwuka wera, kuko ni umwuka wera ugutumye kuvuga. Wavuze ko iyo Imana ivuze, Imana ni umwuka. Imana ni umwuka, ntabwo iraza ngo tuyibone mu muhanda tuyiboneshe amaso, ni umwuka. Ni ukuvuga ngo umwuka wera buriya niyo Mana, ni umwuka nyine w'Imana, ni umwuka uturuka ku Mana. Icyo gihe urimo gutuka umwuka wera. Hanyuma tubonye ikindi cya kabiri kitababarirwa, abantu batari basanzwe bazi, kandi kirahari kandi gisanzwe kiri clair. Ni ukuvuga abantu ntibakitaho, bumva ko icyaha kitababarirwa ni gutuka umwuka wera, ariko no kwiyahura ni icyaha kitababarirwa. Kuko Bibiliya imbwira gute? Imbwira ngo nyuma y'urupfu nta kwihana. Iyo umuntu yiyahuye arapfa, kandi nyuma y'urupfu ntuzihana, ntibikunda. Niyo mpamvu na Yuda buriya ntiyababariwe. Icyaha cyo kwiyahura nacyo ntikibabarirwa, icyo ni icyaha kigira kabiri. Yes, noneho rero mpita nsubiza ku kibazo wabagije. Ntabwo rero divorce zishobora kureka kubaho. Kubera iki? Iyo nabivuze, iyo korotire idakomeye, ubwo ndavuga amasengesho, iyo korotire utashizemo isima ikomeye cyangwa se amabuye, umujura araza agacukura akiba. Kandi mwibuke ko umujura yiba hari ubutunzi, ahantu hatagira ubutunzi ntaza kuhiba. Iyo na cyane cyane iyo abonye ko mwubatse mu mugambi w'Imana. Iyo mwubatse mu mugambi wa Satani, ntabwo Satani aza gutera urwo rugo. Ariko lazima ni itegeko, niba mwubatse mu mugambi w'Imana, Satani urwo rugo mutabaye maso azarutera. Ati gute? Abantu ushobora no kumbaza ati mbega none abantu bubaka mu mugambi wa Satani gute? Umuntu arashobora kwambara impeta itariye, urashobora kujya mu isoko ukibesha urukweto ukarugura ubona ko wibaza ko rugukwiriye, wagera mu rugo cyangwa ugwambaye kabiri bitewe n'ingozi rukozemo rugakweduka, ugasanga mu minsi mikeya ntirugukwiriye. Umuntu ashobora kwambara urukweto rutamukwiriye, umuntu ashobora kwambara impeta itamukwiriye itariye, na cyane cyane biturutse mu kudasenga. Wewe witoranyirije, hari ikintu Satani yagushizemo. Ntabonye ufite amashuri angana gutya sinzarongorwa, sinzarongora. Ntabonye ufite ubutunzi bumeze gutya sinzarongorwa, sinzarongora. Ntabonye uw'inzobe sinzarongorwa, sinzarongora. Ntabonye uw'igikara sinzarongorwa, sinzarongora. Ntabonye muremure apima metero 1.80 cyangwa 2 sinzarongora. Ntabonye ubyibushye cyangwa muto taye française maneke, ibintu nk'ibyo, taye economique cyangwa se babivuga mu buryo bwinshi, taye 6 sinzi ko mu byumba hariho taye 9, hariho taye 8, hariho na taye 6. No kuvuga ngo sinzarongorwa, sinzarongora. Icyo gihe ukoresheje irari ryawe ry'umubiri. None se Bishop, aho wenda reka ngire icyo nkwibariza mu gitoya. Utubwiye ko wenda ibyo bintu bibaho, kandi natwe turabizi yuko umuntu ashobora kujyana no kwifuza ko atayibona, ntagire icyo akora bitewe n'icyo yashaka ko atakibonye. None wemera ko urukundo rubaho, kandi urwo rukundo rufite icyo rushingiraho kugira ngo rubeho. Ngiye muri njye mfite uko naremye, mfite uburyo nkundamo. Nshaka kuvuga ati ngiye nkunda umuhungu w'inzobe n'urugero. Uwo muhungu numva namubonye mu by'ukuri niye ashobora kuza w'igikara, kuko numva nyine ntamukunze, simbe namwemera. Kubera iki bikunda kuba bakavuga yuko umuntu ahuye n'uwo badahuje.
nanjye reka nkubaze bari kukwigisha abapasiteri ndetse n'ababishopu n'abandi bavuga ngo remo wawe ukiri mutoya uzamubona ese nindema wenda muda ibogari nimurema ungana gutya na gutya uri kumva nzaba njyanye n'irari ryanjye cyangwa ari ukundi kandi atubwiye ngo tumureme uvuga rimwe nkumva kabiri utarasoza ikibazo cyawe mba namaze kucyumva niba hari umugabo imana yahaye ubwenge hano mu isi Pastor Abel ndimo icya kabiri ndi umugabo ikibazo cyose wabaza wewe utararangiza kuvuga igisubizo kiraba kigeze ku isonga ry'ururimi nagira nkubwire ngo gihe Satani yatera urugo rwa Adamu na Eva yazanye akajwi keza akarimi karyohereye mbega yaje mu buryo bw'urukundo umugore aravuga ngo kabisa uyu muntu ni umunyarukundo n'umunyempuhwe nagira nkubwire ngo twabonye ngo byose turabyemererwa ariko si byose bitugirira umumaro sinzi ko twahitamwo ibitatugirira umumaro cyangwa twahitamwo ibitugirira umumaro ndizera twese twahitamwo ibitugirira umumaro wewe ushobora kureba umuntu urebye inyuma housing ukumva ko uwo umutima wifuza n'uyu wewe urebye ibigaragara ariko ntibizakugirira umumaro Bibiliya y'ijambo ry'Imana iravuga iki ibitagaragara ni iby'ibihe byose ariko ibigaragara ni iby'igihe gito mwiza nundi akitoraniriza mwiza mbega babi bazaba bandi ahubwo reka tureke Imana idutoranyirize ndabiguha mu rugero ruvuga ngo nusenga Imana ishobora kugutoranyiriza mu bariko Imana yabonye ko ari wazaguha amahoro ari we aza niyo mpamvu ngewe ntashobora guca imanza ngo runaka ngo ariko ngo buriya mugore ngo yamutwaye ngo yarebye ngo yarebye ngo ahumirije ibyo kayibona uteka ari Imana mu gutoranyiriza urakoze cyane umuntu umwe yavuganye n'Imana Imana iramubwira ati gutya na gutya aravuga ati nigiki kinyemeza ko ari Imana ivuganye nanjye amakenga nayo abakenewe Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo umunyamakenga ahora agabye noneho aravuga ati okay niba uri Imana yavuganye nanjye ndafata ubwoya ndaburaza hanze nje ndaryama mu nzu mu gatondo kare ndazinduka ninsanga ubu bwoya butose hasi humi ndamenya ko uri Imana yavuganye nanjye abikora gutya byutse mu gitondo agiye kureba asanga ubwoya buratose hasi humye nkuko yabisabye Imana none haravuga ati nubu ariko sindanyura sindemera ndongera mburaze hanze ubu naho ndashaka ejo mu gitondo nsange hasi hatose ubwoya bwumye asanga niko bimeze reka twige gusaba ibimenyetso wavuze ngo ntabwo umuntu ashobora kuba yavuga ngo yitoranyirijemo yumva ujyanye n'irari rye sibyo hari imvugo yadutse ngo ngo ngewe ngo nakunze umutima ese wewe tubwiye ati ese tureba physical appearance ese ni gute umuntu arebamo imbere kugira ngo abashe kumenya yuko umuntu agiye gutora ajyanye n'irari reka turetse no kuvuga ngo wenda housing umenya gute ko umuntu afite umutima mwiza kandi utarebamo imbere noneho ikindi cya kabiri kuki umuhisemo mva ari wowe wishimiye ngo ni umutima mwiza kuki mugira mu rugo mugashwana kandi waruzi umutima we kuki utabyihanganira nagira nkubwire ngo ntabwo ushobora kumenya umutima we kuko njyewe nkora mu ijambo cyane Bibiliya ijambo ry'Imana rimbwira ngo umutima w'umuntu uribesha kurusha ikindi cyose icyo nshaka kukubwira ni iki senga reka kureba ngo urumva ngo iminsi ngo ibaye myinshi ngo nsenze umwaka ngo Imana ntiransubiza yikorera ku gihe igasubiza hageze iyo usomye Zaburi ibice 119 akarongo k'ijana na 26 haravuga ngo igihe cyo gukora k'Uwiteka kirasohoye wewe wirambirwa guma ku birindiro guma ku mavi hanyuma byanze bikunze wibuke ko Hana yasenze igihe kirekire Imana iricecekera yarize amarira menshi ku bwa mukeba we Penina ariko igihe carageze twige gutitiriza no kugerageza Imana ikindi Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo yemwe abibutse Uwiteka ntimugahwere byanze bikunze Imana izakubwira uriya muntu ameza te naho byotinda bizabaho. Okay, Pastor Abel urakoze cyane ku busobanuro kugenda uduhereza cyane ndakeka bari kutureba kuri Kizabonwa TV hari ibyo bari kugenda bamenya hari n'ibyo bari kugenda bahugurwa batari wenda basobanukiwe neza cyane ariko ndabona hari ibindi baracyakubaza cyane gusa turi kugana ku musozo. Miri Cecile ndabona hari ijambo wenda ukeneye kuba wenda wakongera ukabaza Pastor Abel cyangwa mu kimwe Linda mushuje ijambo. Linda nabanze nta kibazo. Okay, yarambajije kuvuga ngo
gukunda byose bikamubaza ikibazo cyane. Ese tuzabwirwa gute ko umuntu ari uw'Imana yamugeneye? Uri kutubwira ku bantu bamenye Imana, kandi hano hanze hari abantu bakeneye nabo kugira ngo bayimenye. Ese niba uri umupagani, reka mvuge muri ubwo buryo, we azabwirwa n'iki ko uw'Imana yagize ute yamugeneye? Wenda nk'urugero nkuha, abasinzi bava hanze bakinjira mu rusengero, sibyo? Bakaza baje gushaka abakobwa cyangwa abakobwa bakajyamo baje gushaka abahungu. Yaba ari abaririmbyi cyane, abenshi bakunda kwakura mu baririmbyi kuko nguriya ni we njyanye akishushanya. Umukobwa nawe akagira ute akamwemera kuko yamubonye ngo mu rusengero. Noneho uzabwirwa n'iki ko uwo muntu ugiye gufata ari umuntu kuko Imana yakugeneye? Ushobora gusenga, hari igihe uhura n'abahanuzi bakakubeshya, hari imitwe bagukiniye. Akenshi byigeze kugaragara ku bahanuzi, bakagura Imana yamukugeneye kandi umuhungu we yamutanzeho iki pase mu bahanuzi, uri kumva, kugira ngo ubashe kuba wagira ute wamwemerera. Ese uzabwirwa n'iki ko batagukinnye iyo trick? Ese uzabwirwa n'iki umuhanuzi n'umuhanuzi w'ibinyoma ubaye uterera? Noneho ikindi ataravonga udusubirize rimwe twese. Watubwiye yuko umuntu agomba kuguma ku birindiro kugira ngo azabashe kubona icyo ashaka. Ese kubera iki umukobwa ni nk'urugero, sibyo, aba mu rusengero akaba mu myaka ingahe ngo ndindira umugabo Imana izamu, imyaka 30 ikirika ngo ndindira umugabo na 40 ikagera, ugasanga noneho ari kwiyitirira ngo genda umukobwa wa Yesu. Ese ugasanga hari na bamwe bapfuye atanashatse kubera iki? Yararindiriye. Ese ni ukubera ubuhanuzi bw'ibinyoma cyangwa se n'uburangare yagize? Kandi we watubwiye yuko ugomba kurindira. Ese we yasenze nabi? Ngendagira ngo udusobanurire neza n'abadukurikiye nyine hano kuri Kizabonwa TV, mutubagenda subscribe kandi batubwire neza. Abeli, usobanure iki kibazo, umenye ko tunaganye ku musozo, tugiye gucumbika iyi debate, tuzonya tuyicumbukure ubutaha. Murakoze cyane. Uravuze ati bakanda subscribe na comment na like na share konsa kugira ngo ibintu bigende neza. Iki kiganiro mugisangiza n'abandi kugira ngo abantu barusheho kumenya ukuri. Ndumva ari ibibazo bije mu buryo butatu. Wavuze ati mbega umuntu ashobora kuba ari n'umupagani adasenga? Yes, umupagani udasenga Imana imugereranya n'umwana mutoya atacaramenya. Umwana mutoya ashobora kujya mu byondo, ashobora gukora ibintu bitari byiza kubera ko ntabyazi kandi ntubimubaraho, ntabwo ushobora kumuhana, ni umwana mutoya nyine. Icyo gihe Imana imurindira ubuntu kuko ameze nk'umwana mutoya, imugirira impuhwe kuko ni umubyeyi ndetse urenze ababyeyi dufite mu isi. Icyo ni cyambere. Icya kabiri, yego nabyo birumvikana, abantu bose ntibavugana n'Imana kandi ntiberekwa bose. Wowe udashoboye kuvugana n'Imana cyangwa se na uterekwa ngo uzabashe gusobanukirwa ibyo, byibuze niwa rongorwa cyangwa se niwa rongora, umaze kubaka urwo rugo, koresha kuvuga ngo Mana ndi umunyantege nkeya kandi mfite ukumenya guke. Ukoreshe gusenga. Ijambo ry'Imana riravuga ngo naho ko bakantacyo Imana irumva. Ikindi ijambo ry'Imana riravuga ngo usaba arahabwa, ushaka arabona, ukomanga arakingurirwa. Twige gukomanga ku rugi rw'Imana. Nabonye umwana yigisha ngo gukomanga ku rugi rw'Imana. Dukomange, Imana izadukingurira. Ryama usengeye urugo rwawe, usengeye umutware wawe, usengeye umudamu wawe. Va mu rugo usengeye, usiga usengeye urugo rwawe. Niba uri umugabo, niba uri umugore, uko ndarusize ururinde, ndarusanga amahoro. Twabonye ko gusenga ni intwaro. Ni nk'umusirikare afite imbunda, ntayisiga mu rugo, ntahajya ngo ayisige. Ndakeka no muri toilette ntabwo ashobora kuyisiga inyuma ya toilette, arayinjirana kuko ntabwo azi niba aza gusohoka umwanzi yamutegeye ku muryango. Ni intwaro tugomba guhorana buri munsi, buri kanya. Usengera urugo rwawe, Imana irurinde kubera ngo urubatse korotire. Umujura azaza ntazabona hanyura, ntazabona hamenera urugo rwawe. Gatatu ko cyo wabagije. Abahanuzi bose ntabwo ari abahanuzi b'ukuri, ntabwo ari abahanuzi b'Imana. Bose ntibavuga ngo iravuze ari uko yavuze. Yego nanjye ndi umuhanuzi, ndizera ko nta muntu aza kunyumva nabi kuko ntawe mvuze mu mazina, ntawe mfobeje, ariko ibyo nabyo tugomba kumenya ko bibaho. Icyo gihe rero nakivuzemo ni cya kindi navuga ngo gira amakenga.
gira amakenga navuze ku waraje ubwoya hanze nsange butose hasi humye biba gutyo nsange hasi hatose nabwo biba gutyo gira amakenga ushishoze hanyuma niba utabishoboye ishakire Mose Abisirayeli baratuma Mose bakamuha ibyifuzo akabijyana ku musozi akamanuka akababwira ngo igisubizo Imana yavuze gutya yewe yananyibwiye no mu mazina yavuze ngo nduwo ndiwe nitwa ndiho yakurikijeho ibisubizo bine bakabishikiriza Abisirayeli uretse ko hageze igihe bakarambirwa iyo uhora kurya imwe urarambirwa cyangwa se ukayihaga birumvikana ngo bagera igihe ngo baramubwira ngo ariko ko wamuze utubwira ngo yavuze kwebwe kuko itatwibwirira natwe turashaka kwibonanira nayo arababwira ati nta kibazo ejo muzinduke abatwara ku musozi ariko kuko hari habaye murumva ikintu cyo gusuzugura umukozi w'Imana Imana nayo irarakara kandi irapfuba ngo bakigerayo ngo hakubita inkuba n'imituragaro n'imirabyo myinshi ngo bagira ubwoba baravuga ati Mose twarutamena n'Imana yawe tuzaza tukubwira ugenda tutwarira ibyifuzo ugaruko tubwire ko yakubwiye baravuga ati nubahiriza ibyo mwansabye murayibonye rero nuko imeze irafatika si pirate iteye ubwoba asifiwe sana Yesu rero nuko bimeze wewe udashoboye kwigererayo reba Mose yagushizwe imbere uko biri kose kandi ntumbwire ngo none ngo tuzamenya gute ngo abukuri n'abatarabukuri byanze bikunze uzamumenya kuko nukuvuga ngo byanze bikunze ufite umwuka akominikana n'umwuka w'Imana uzabona cyangwa se uzumva mu mutima wawe cyangwa se urebye n'ibikorwa donc ibitendo uzamenya Mose wawe w'ukuri uwo ari we bitewe nuko ugenda ureba duca ku bitangazamakuru kuri channel nyinshi turigisha hirya no hino mu matorero mu byumba by'amasengesho byanze bikunze warakurikiranye Pastor Abeli bimeze gutya nubwo abantu bamwanze nubwo abantu bamuvuze nubwo bamututse nubwo bamusebeje ibyo nabyo tugomba kumenya ko bitazabura mwibuke ko turi kugana ku musozo kuko niba Yesu abisi batamwemeye natwe ntibazatwemera nta muntu ukundwa na bose urugero n'abapresident ntabwo bakundwa na bose rero hagati aho natwe ntidushobora gukundwa na bose na cyane ko turi mu isi itatwemera Yesu yabivuzeho iki n'ibisi ibanze muze mwibuke ko yabanje kunyanga umuco waze mu isi abisi ntibawakira Yesu yageze igihe aravuga ati ndabona muri mwebwe yari kumwe n'abigishwa ababwira ibigiye kumubaho Petero aravuga ngo ntibikakubeho ariko bwari buryarya nicyo cyatumye Yesu amubwira ngo herera inyuma yanjye Satani kuko uri gukoresha uburyarya ikindi aravuga ngo ndabona mwundi muri mwebwe azangambanira kandi uwo muntu duhuriza amaboko hehe mu mbehe abigishwa batangira kumubaza umwe ati yoba ari Jehova mwami undi ati yoba ari Jehova mwami Yesu akicecekera undi ati yoba ari Jehova mwami Yesu akicecekera ariko Yuda agezweho Yesu yabonye igisubizo aravuga ngo uraripfutse byumvikana ngo yari we hanyuma Petero atariko ngewe simeze nkuko wabivuze no mu rupfu tuzajyana Yesu ati reka uri umubeshyi wewe ahubwo wewe uvuze ibyo inkoko itarabika rimwe ryonyine uzaba umaze kunyihakana kangahe gatatu rero yageze n'igihe avuga amagambo akomeye aravuga ngo none ibi bibaye ku giti kibisi nibigera ku cumye bizamera biti bivuze ngo yavuze ngo niba bantuka bakanshinja ibinyoma bakangambanira mbega nibigera ku mwana w'umuntu yabyawe n'umugore sibyo yabyawe no kwifuza k'umugore n'umugabo kuko we tubona ko atabyawe no kwifuza k'umugore n'umugabo kuko Mariya yatwise ataryamanye n'umugabo bizamera bite yavuga twebwe rero niba rero ibyabaye ku giti kibisi bibaye kuri twebwe ntabwo abantu bagomba gutangara kandi ibyo ntibituma tutaba abantu b'Imana bukuri ibyo abantu babimenye Yesu yaravuze ngo muzibuke kwibabayeho ari nge byabanje kubaho n'abatubanjirije barahanyuze benshi barishwe barabeshegwa bashirwa mu itanura ry'umuriro abandi mu ntare mu rwobo rw'intare Stefano yicishwa amabuye nta muntu bari bakoreye icyaha no kuvuga ngo isi na Satani byanga umuntu w'Imana mu isi ikikurikiyeho ngiye gusoreza ari naco cyanyuma n'amagambo yabaye babamba Yesu hari byabaye kuri Pilato arakaraba aravuga ati uyu muntu nta cyaha mubonyeho mu mutwara mukamwica ngenda karabye amaraso yiwe azabahame mwe n'abana banyu ariko barakomeza barenga ku itegeko ry'umwami baragenda baramwica igikurikiye kuri ico bamaze gushungera ibambwa rya Yesu babandi yagaburiye amafi n'imigati bakarya bagahaga akabazurira yarabazuriye ababo bapfuye akabakiriza
ababo barwaye izananiye abaganga. Ibyo mubyibuke byabaye ku kidendezi cyatwe Betesida. Mubyibuke kwa wa mukobwa arwaye imihanga imyaka 12. Mubyibuke kwa Yayiro ibyahabaye. Mubyibuke kwa Lazaro asanga amaze kane mu mva. Mubyibuke yakoze byinshi mbega aho umuri impumyi yitwa Barutolomai. Byari bitangaza bikomeye cyane. Ariko ibyo byose ntibabyibutse, barabirenzeho baravuga ngo nabambwe. Ikintu kintangaza cy'abantu nje sinzarakarira abantu bantuka n'abamvuga nabi. Ibyo n'abatubanjirije n'umwami Yesu byamubayeho, abantu kabakomeze. Mbere ijambo ry'Imana riravuga ngo Yesu akomeze yere, uwandura nawe akomeze yandure. Rero kubw'ibyo baravuze ngo tubamburire Baraba. Yibaze ngo babambure igisambo n'ukuri kw'Imana, ngo babambe ngo Yesu ngo yiyita umwami w'abayuda. Wewe udukurikiye ibi bintu mvuze ubyandike ku gisate cy'umutima wawe kuri Kizabonwa TV, niho mbivugiye. Ni amagambo akomeye kandi nizera ko umutima wawe ufashijwe, kandi nizera ko namwe mubereye intangarugero abadukurikiye bose. Twabazanye kugira ngo twerekane mbega abakobwa bo muri kino gihe cyangwa se n'abagabo n'abagore bimeze bite. Nibaza ko hari icyo bakuyemo, ariko kandi ntabwo wabireka kubera ibyo ubonesha amaso. Satani nicyabereyeho azaturwanya, natwe tumurwanye. Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo nubwo agwana ariko si umunesha. Dufite umwami wanesheje byose, wanesheje urupfu na kuzimu. Igikurikiyeho ijambo ry'Imana rirambwira ngo nitumurwanya nawe azaduhunga kabiri, azadutera turutse mu nzira imwe. Imana yacu imutatanirize mu nzira zingahe? 7. Rero ntimutinye, niko Yesaya 5:4 havuga ngo witinye kuko utazakorwa n'isoni, kandi wimwana kuko isoni zitazagukora, ahubwo uzibagirwa isoni zo mu buto bwawe. Hari isoni zagukoze ukiri muto kubera ibyo wabonesheje amaso, kubera ibyo wabonye kwa sonanyo, kubera ibyo wabonye kwa so wanyu, kubera ibyo wabonye kwa nyoko wanyu, kubera ibyo wabonye kwa muyombo wawe, kubera ibyo wabonye ku muturanyi wawe. Ariko ndakubwira ngo komera, ukomeze imbere, ntutinye. Tuzamurwanya nawe azaduhunga, adutere aturutse mu nzira imwe. Imana yacu dusenga cyangwa tubwira imutatanirize mu nzira 7. Icyanyuma nagire nkubwire ngo nta ntwaro bakiriye kukurwanya izagira ikigutwara. Wewe komera kandi ukomeze imbere, nturebe inyuma ni habi. Komeza imbere. Wewe unkurikiye kuri channel ya Kizabonwa TV, Imana iduhana umugisha. Turasoza tubaha nimero de telefone. Birashoboka hari aho utasobanukiwe neza, birashoboka ufite ibibazo bimwe n'ibindi wagiye uhura nabyo, ukeneye umujyanama, ukeneye wagufasha, ukeneye wakugira inama, ukeneye Mose agutwarira ibyifuzo imbere y'Imana ku musozi. Mwibuke kwaha ni kuri Kizabonwa TV. Kizabonwa reka mbyite umusozi w'Imana, aho byose bironkeka. Rero duhamagare. Mbega ufite ikibazo kihe? Mbega byaranze ko ushaka? Mbega urushako rwaranze? Mbega barakuroze cyangwa barakuzinze? Ku Mana yacu byose birashoboka. Mbega warashatse uburu rubyaro? Mbega urwaye indwara imeze ite? Izananiye abaganga, zizanire Yesu niwe uzikiza. Mbega ufite amadeni, wabuze ubwisho? Mbega ubuzaho kuba? Mbega hari cyamunara? Mbega bagushoye mu manza? Ibibazo ni byinshi mwese, ariko duhamagara, tugufitiye igisubizo kuri uyu mwami wanesheje byose. Ni Reverend Pasteur Buhungu Abel. Inimero mwambonaho ni 078 58 64 705. Wewe uri hanze y'igihugu, akamenyetso ko guteranya 250 78 58 64 705. Yesu aduhana umugisha. Shalom shalom. Pastor Abeli, urakoze cyane ku nama ugiriye abantu badukurikiye kuri Kizabonwa TV muri rusange. Cyane cyane wakomeje kwifashisha ijambo ry'Imana, kandi kuko tuzi neza ko ijambo ry'Imana ariko tugana ku musozo. Pastor Janvier, nta nyunganizi wakongera ku byo Pastor Abeli avuze, cyangwa mu kimwe gushimira abantu? Inyunganizi kuri bose ahubwo wenda nta ibyo nakavuze ni byinshi kuko umwanya watubanye mukeya.
nakavuze kuri byinshi ariko umwanya n'uyu nguyu nyine turawufata gutyo. Abakunzi rero badukurikiye navuga ngo gushaka ni byiza. Bibiliya avuga ngo kurongora kubahwe na bose, gushyingirwa kwategetswe kubahwe na bose, kandi dushishikariza urubyiruko kuva mu busiribateri. Si byiza kandi Imana izashyigikira abantu. Reka dusenge kandi tugira ubwenge. Bibiliya iravuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Ibyo byose bizagenda bitwubakira. Hari ibintu byinshi bibura, hari ibintu byinshi abantu barebesha amaso bikabatera ubwoba, bikabaca intege mu gushaka, ariko reka urubyiruko rutinyuke rushake. Kuba wenyine rwose si byiza cyane rwose. Gusa wenda bajya bavuga ngo uburiro umubyizi mukwe ntakabatagize, ariko hamwe no gusenga bizemera bizagenda neza. Kandi mbwira abantu nibajya gushaka, bajye gushaka badafite gahunda yo kuvayo, bajye gushaka bamaze kuwiga uwo mushinga neza kandi bujuje ibyangombwa byo kuba bawubaka ugakomera. Okay, so abambanjirije by the way ntimugire ikibazo cy'uko ntavuze cyane uyu munsi, kuko aba ni abatumirwa badufashije mu murimo. Ngewe duhorana umunsi ku wundi, duhorana inshuro nyinshi. Rero turashimira ahubwo bene data babanye natwe. Pastor Reverend Abeli yavuze byinshi kandi ndatekereza ko mwafashijwe na byinshi yavuze. Yagiye yishyura abakobwa bacu beza cyane rwose, kandi rwose umuntu uri aha ngaha nawe akaba ari kureba Linda, akaba ari kureba Cecile, Mary Cecile rwose barahari, available, barakijwe nubwo babazaga ibibazo biri so strange ukuntu, ariko babarizaga abantu bari badukurikiye. So reka tubifurize umugisha w'Imana. Murakoze umunyamakuru, nawe urakoze cyane. Turabashimiye cyane, dushimira cyane Pastor Abeli Bukuru. Ubutaha ni Muhungu Abeli. Buhungu Abeli. Amazina n'incoberamahanga cyane, bikunda kubaho cyane. Turagushimiye cyane, nitwongera kugutumira kuri Kizabonwa TV. Turakeka ko uzemera kongera kuganira natwe. Yego tuzaza. Turagushimiye cyane Linda ku bufatanye wemeye, kuko hari benshi warubereye mu mwanya cyane. Turagushimiye cyane Pastor Janvier, hari inama nyinshi cyane wagiriye abanyarwanda n'abandi bantu badukurikiye bari ahantu hatandukanye. Tutibagiwe Miriam Cecile, Imana ikongera umugisha. Ikiganiro cyacu turagicumbitse, tuzagicumbukura ubutaha. Nge mwari muri kumwe, uri behind ya kamera, nanyewe n'ikiganiro ni Bayisenge Patrick. Bye bye.